Saf TV Gwanda. Ikaze juti bakunzi ba Asaf TV Rwanda, twongeye kubaha ikaze n'ubundi tunabifuriza ibihe byiza aho mugiye muri hatandukanye. Rero twagarutse n'ubundi ngiye nk'uko bisanzwe ni Ezekiel Habimana, ndetse ndi kumwe n'umushuti wacu kandi umaze kumenyera hano kuri Asaf TV Rwanda, Elisa. Umeze ute? Yanda mahoro, ndashima Imana. Umeze neza, ndabibona rwose. Ndabona Mwami Imana ikomeje kukurinda neza. Imana ishimwe cyane. Witeguye ko guhimbaza Imana? Ni inshingano zacu guhimbaza Imana. Ni buri munsi. Nezerewe kubana n'abadukurikira kuri Asaf TV Rwanda. Imana iduhane umugisha. Ya mwamwimviye rero ko yahageze, n'ubundi rero tugiye gutangira, ariko turi kumwe nanone n'undi mucuranzi mwiza cyane muza kumva, tutabicishije amatsiko, reka nawe abibwire, bikarebe no kwibwira abantu bakurikiye Asaf TV Rwanda. Yego, murakoze cyane, ndabaramukije cyane abantu bakuri Asaf TV. Nitwa Benjamin, niyo gushima. Imana iguha umugisha. Mwumvise Benjamin, nawe ni umusore mwiza ushima Imana, ameze neza. Ni karibu rero n'ubundi dufatikanya guhimbaza Imana nk'uko n'ubundi dusanzwe tubigenza, nk'uko musanzwe mudufasha. Ni karibu rero, reka n'ubundi dusangire duhimbaza Imana, ariko tubibutsa n'ubundi gukora kuri subscribe, ndetse ugakora no kuri share no kuri comment, biradufasha, bitwereka kuri kumwe natwe kandi udushyigikiye. Imana ibaho umugisha. Elisa, ndi kumva twatangira tugahimbaza Imana. Yego. Se duhimbaza Imana duhereye uyu munsi ra? Uyu munsi mfite indirimbo ya 22 mu gakiza ivuga ngo Yesu Umwami niwe utubaza ati. Yesu Umwami aratubaza ati. Ninde ntumye mu murima? Duheraho ngaho, hanyuma turakomerezaho tugende tunezererwa Imana. Imana iguhe umugisha. Dushima Imana hamwe n'abakunzi bacu. Imana iguhe umugisha. Imana iradushyigikira. Numa mamundi
dore hari beshi bazima genda ubashake bamenyeshe ubundi Imana nishimye cyane n'ukuri uri kubyumva ko hari abantu beshi bazi kandi bakwiye kumenya ubuntu bw'Imana bakwiriye kumenya abantu beshi barazimi kandi bakwiriye kumenya ubuntu bw'Imana ese bazabumenya babubwiwe nanga Yesu bazabumenyeshwa nanga ni wowe Elisa ni njyewe nuko gahunda zimeze hari ijambo rirya rinezeza bivuga ngo abajyana na Yesu gutabara abandi ngo nibo bazagabana umugisha w'Imana icyo kintu kijya kinezeza cyane njya numva nyuzwe cyane iyo numvise ko hari umugisha w'Imana utegereje abantu bajyana na Yesu gutabara abandi bariya bataramenya batarasobanukirwa ubuntu bwa Yesu Kristo iyo tubamenyesheje ubuntu bw'Imana bajya bakira bijya bituma twakira umugisha w'Imana twakira umugisha w'Imana amen kuko bahinduriye beshi Yes. Hallelujah. Saf TV Gwanda.